Nyuma y'iminsi ibiri gusa tubageje inkuru y'umurambo w'umugabo wari watoraguye umugezi wa Nyabugogo hafi neza y'ikiraro cya Yanza giherereye Kiruhura utaragera ku giti cy'inyoni mu karere ka Nyarugenge. Kuri uyu wa kane nabwo hongeye gutoragurwa undi murambo muri aya mazi nawo w'umusore cyangwa umugabo muri metero ijana gusa uvuye ahatoraguwe uwa mbere ugaruka Nyabugogo. Bamwe mu baturage bahaturiye abahakorera n'abahaca bagane na BTN TV bongeye kugaragaza impungenge batewe n'ubugizi bwa nabi bukomeje kubibasira burimo kwamburwa, gukomeretswa, kwibwa bidasigana no kwicwa ndetse no gukoreshwa imibonano mpuzabitsina ku gahato kubigitsina gore baca aha hantu. Yari umugabo nyine umubonye ni umuntu ukuze. Ntabwo ari ubwa mbere bihora biba. Nyine umutekano hari ngene bari n'abagizi ba nabi baba bamwishe bakamutama kuko nta mvura imaze iminsi igwawe none yaba yabiteye. Uwo nabonye nabonye yenda yari amazemo nk'iminsi ibiri kuko twabonye n'ubundi yari yasamye. Ubona ninde yarabyimbye mu maso naho ubona yuko amazi yamwangije ukabona yuko yaramazemo nk'iminsi ibiri kuko umubiri wabonaga aratangiye kwangirika ariko imyenda yose yarakiyambaye ubona amazi yaratari yayimukuramo nk'uwa hari aheba yabivuze ko atamutwariye hafi hano ikigaragara ntabwo yavuye kure cyane kuko yaba yaravuye kure imyenda ye yari kuba yarangiritse ariko abonaga imyenda akiyambaye ku itiriningi n'umupira w'umukara yari yambaye kigaragara ntabwo yavuye kure cyane hanyuma simwe ngira ngo ni mu cyumweru kimwe undi yabonetse nko hano ku wa mbere mwumva ari iki gikwiye kuba cyakorwa ngo rero twebwe ikintu cyakorwa niba tubona twebwe bakwigisha abantu bakababwira ko ibintu bari gukora atari byo kuko nta nyungu yabyo niba buri munsi bazajya bakuramo umuntu muri uyu mugezi tubona bakwigisha abantu bakababwira ko ibintu bari gukora rwose atari ibintu by'i Rwanda kuko ntabwo buri munsi bajya barohora umuntu buri munsi barohora umuntu ntabwo ari ibintu natwe biduteye impungenge rwose kuko ubu natwe turi gukora dufite impungenge rugata ejo cyangwa ejo bundi natwe dushobora kwisangamo twebwe twakeka kandi nk'ibisambo ibisambo ubundi biragucunga bikakwamo mbura bikakwica bikakunaga mu maso hanyuma rero mwumva ari iki gikwiye gukorwa ibyo bisambo byo twebwe dore ibisambo ubundi ibisambo bya mbere biba ikiraro iki ngiki abasirikare ibindi biba aha ngaha hepfo mu ikoni biratwambura hanyuma bibambura gute ubusize tuganira hari abavugaga ko namwe amagare muyamburwa mu gihe cya mugitondo cyane nyine ari ubwo utwara igisambo utabizi nyine nijoro kikakubwira ati kira hano kikakuniga kikanakwambura kigatwara n'ibyawe wumva rero ari iki gikwiye gukora twebwe ubundi twebwe twifuza ko abonetse nk'inzego z'imitekano ibyo byose byacogora ariko abantu tukabona amahoro n'umutekano nyine mwiza ku buryo umuntu yaza akajya agenda nta bwoba bafite cyangwa urwikekwe umutekano hano hantu nk'amwe muba muhari kenshi mubona wifashe gute wifashe nabi cyane kuko ngo niyo utinze mu nzira ukavuga utereka njye guhaha iyo mama iyo utinze mu nzira bahita bagufata bakaguhondagura bakubwo nyine bakakwambura bamara gukwambura bakiruka uwa mbere hari umwe mu bamama twaganira kuga yuko hari nubwo ababyuka mu gitondo bazindutse baza kurangura babafata bakabakoresha imibonano mpuzabitsina ku gahato nibyo rwose nibyo ubundi noneho bakabambura mu nzira haba hari umuntu umwe ubwo ni ukuvuga ngo abandi baba bari hirya iyo nyine uwo muntu umwe iyo amaze kubashorera bagenda gutya ubwo iyo amaze kubafata abandi bose bahita baza ubwo bamara kuza bakamwambura bamutera icyuma bagira gute ubwo bakagenda hari uwo ejo bundi bambuye telefone barirukanka barashaka barababura mwumva rero ari iki gikwiriye kuba cyakorwa rwose mwatwohereza nk'abantu babishinzwe bakabashaka rwose tukara ko bafatamo n'abakeya umutekano waho ntabwo wifashe neza ntabwo wifashe neza rwose ubwo ni ukuvuga ngo n'ahantu hagiye hari utubari naho barahamburira bagaterana ibyuma ugasanga
ugasanga barabakeye cyangwa mu minsi nk'itanu ugasanga bakuye umuntu no mu mazi hano muri zayanza hose ubwo bose nubwo gukora iperereza mukabashaka icyumweru uyu ni uwa kabiri ukuwe muri yanza bivuze iki bishatse kuvuga iki kuba ari umuntu wa gatatu ukuwe muri ino yanza bose ni benshi rwose mbona bakuramo hari abari kuvuga yuko ngo hari abantu bafite utuntu tw'udutsiko batega haba nijoro cyangwa se mu rukerera ni ukuvuga ngo basigaye bagenda bari kumwe n'abagabo babo bakagenda ari abantu benshi ubwo nyine babonye ari benshi barabareka bakagenda mbese utwo dutsiko kuko mujya muhadusanga rwose ni ukuvuga ngo mbese urebye nk'abantu bajya babivuga nkabyumva ni ukuvuga ngo ni ukuvuga ngo umwe bagenda nyine bagenda bataringaniye bakagenda nyine bavugira ku matelefone ukagira ngo ni umuntu muri kugendana naho ni umujura ugashiduka yikwambuye aciyeho agiye inzego z'umutekano icyo gihe ziba ziri rwose ni ukuvuga ngo nyine mu rukerera baba bagiye daso ziragakora ariko noneho rero kubera ikibazo cy'imikorere rwose abajura nabo babaye benshi nta kazi nako kazi nako abantu barimo kuba benshi cyane nk'ubu ngubu dutaha hano bita mu nzove barimo baradutega natwe amagare bakayadukuraho twebwe abanyonzi barimo baradutega uratahasambira ugasanga baguteze amagare bakayagukuraho rwose bakagutaha no mu mazi aho ngaho babategera nta nkeragutabara cyangwa irondo ry'umugari bari hano zihanyura zigenda ntiwamenya aho baba bagiye kuwukorera ariko bahanyura bagenda ikibazo cy'ubujura cyo kireza ahantu hose dukore ubuvugizi kabisa umujura wenda birumvikana ariko iyo haje no kuvutsa umuntu ubuzima bwo biba ari ibindi biteye n'inkeke nk'uwo ngo baherutse kuryiba bamujugunye mu mazi hariya bamujugunya mu mazi kubw'amahirwe abazi koga we yavuyemo ariko no kukwica barakwica wumva ari iki gikwiriye gukorwa rero ni umutekano bakawukuza ahantu hose bavuga ngo barakora umutekano hano mu mujyi gusa no ku nkengero z'umujyi bakajya badukora umutekano hari ikibazo tuvukanye ndagira ngo utubwire byakugendekeye yewe nari ntase ari nka saa tatu ndi gutaha abatipe batatu bahita baza mu ikorosi noneho bashaka kunyaka igare nuko nabo umusore ugendwa nabo ndari gacikana bari uwa batatu bashaka kuriya intwara hano bashura hano kuri uyu muhanda izo ni inzara hano ni ibyuma banteye kugira ngo ndekure igare ariko kubera nari mfite imbaraga njye nabo rwanyije ndabacika wapi njyewe baranyitambitse umuntu yari amaze ati ngwino ntware hanyuma ngiye nsaba bahita bamfata uwa batatu nindire kure nanga kurire kure ariko njyewe nahise ndwana nabo nta bintu byinshi kubera burera hano njyewe mbazi mbona abantu bari ku muhanda hano njyewe nahise ndwana nabo mbarusha imbaraga ndabacika hanyuma nyuma yo kukugenza gutyo wakoze iki njyewe narabacitse ndi rukaba mpita njye nigera mu rugo kuko ntabwo nari kubarega ntabwo mbazi wigeze utanga ikirego naragitanze ariko nahise mbyora kuko ntabwo nari mbazi iyo mugitanze se mubona uruhare nibura cyangwa imbaraga ubuyobozi bushyira mu itabwa muri yombi ry'abo bagizi ba nabi bishyiramo imbaraga ku ruhe rugero abayobozi keretse iyo utabazi nta kintu babakora keretse ubazi niho watanga ikirego bakabafata bakaba babajyana ubwo yaganiraga na BTN TV umuyobozi nshingwabikorwa wungirije w'akarere ka Nyarugenge Madame Nshuti Ragume Esperance yari yatangaje ko n'abashinzwe umutekano by'umwihariko irondo ry'umwuga hashyizwe kugira ngo umutekano w'abaturage ukomeze gusugira ntabwo navuga ngo hari umutekano mubi mu buryo bukabije ahubwo nk'uko n'ahandi hari irondo aho ngaho naho hari irondo ry'umwuga ndetse by'umwihariko n'ubuyobozi bw'umudugudu waho ubuyobozi bw'akagari kaho kubera yuko hakunda kunyura abantu hari uruhererekane rw'abantu bahanyura umunsi ku wundi gusa ibi ntabwo abivugaho rumwe n'aba baturage bo bavuga ko byose biba nta rondo riri hafi aho ngaho ngo kuko banatabaza bakabura n'uwababwira ati komera ntabwo umusekirita yaba afite inkoni ngo afatanye n'umuntu ufite icyuma ngo byikunde ubwo rero bikahitamo nabo bakareka bagahita uwo bafata bakamwambura
bakagenda barahategera natwe bisaba gutwarwa n'umunyonzi cyangwa umumota icyuma cyonyine yakikikwereka muhereza ibyo ufite ubwo yarangiza kigendera ubwo agira amahirwe akakurongora nta kwica ubwo akigendera ubwo tugakuraho icyorezo cya sida cyane umugezi hari iteme urambuka umuntu niba akuziho amafaranga ntago yamucikana no kukwica bizamo rwose aho ngaho babategera ntankira gutabara cyangwa irondo ry'umugari bari hari zihanyura zigenda ntiwamenya aho baba bagiye kuwukorera ariko bahanyura bagenda mubona akamaro k'irondo ryitwa ko ari ry'umwuga munatanga amafaranga kugira ngo ribafashe ntacyo rimaze ntacyo bahora bicira abantu aha ngaha nta kintu bakora numva ari iki gikwiriye gukorwa rero ni umutekano bakawukuza ahantu hose bavuge ngo barakora umutekano hano mu mujyi gusa no ku nkengero z'umujyi bakajya badukora umutekano ikintu gikwiriye gukora kereka habayeho ubukangurambaga bwa leta basi n'abanyarwanda bakabakanira bikaze bagakora umurimo bashinzwe ariko abantu tukabona amahoro n'umutekano nyine mwiza ku buryo umuntu yaza akajya agenda ntabwo bafite cyangwa urwikekwe aba baturage bavuga ko umutekano wo ku kiraro cy'abasirikare cyerekeza mu Gatsata irubonobono ndetse n'icyayanza ari ahantu haba habateye impungenge no kuhaca ibyo bavuga ko bidakwiriye bagasaba ko hagira igikorwa ngo kuko muri iki cyumweru gusa uyu bayo umurambo wa gatatu utoraguwe muri aya mazi ibarushimwe biho iki Kevin Christian BTN TV I Kigali.